Kristo Yesu akuzwe. Ndamwifuriza isabukuru. Kwemera ko Seri Makire afite imyaka 50 byo biragoye. Ngira ngo nkibimenya byantunguye cyane, numvaga Seri Makire mubarira mu myaka ngira ngo 35 40 hafi aho ngaho. Navuga ko imyaka afite kuri njye mbona yarakoze byinshi birenze iyo myaka. Yakoze ibikorwa byinshi cyane. Ubundi Seri Makire uje imyaka 50 ntushobora kuyimukekeraho. Ariko nkatwe tumuzi ntabwo bitangaje. Makire ntajya ahinduka. Seri Makire ntajya ahinduka. Uko yarari umuzi mu myaka 10 mu myaka 20 no mu myaka 50 ubona ari Seri Makire wa wundi. Mbese ni wa muntu udahamagariwe gusaza. Imyaka iziyongera ariko ubona ari wa muntu kuko umuntu uhora yisekera. Seri Makire byagorana cyane kumpaye umunsi wose wo kumuvuga cyangwa se iminsi 2 biragoye kumuvuga kuko mubonye kenshi mu rwego rw'ivugabutumwa, mubona kenshi ahantu henshi hatandukanye. Seri Makire afite umwihariko udasanzwe wo kuba umuvugabutumwa w'ubwoko bwose, w'uburyo bwose, w'amadini yose. Nta muntu utamwisangamo, nta muntu utamwiyumvamo atitaye ku idini arimo. Nanjye ubwanjye ntabwo ndi umukatolike, ariko Seri Makire ashobora kungiriza nkicara nkamutega amatwi akanyubaka pe. Ukaba wagira ngo dusengera mu idini rimwe, ukaba wagira ngo dusengera muri dufite imyemerere n'imyizerere imwe. Ndashimira Imana cyane ku bwa Seri wa Mariya Makire. Ari mu bantu batoya nubwo agiye mu isabukuru y'imyaka 50 ariko kuri jewe ni mutoya. Ari mu bantu batoya nishimira cyane kubera ibintu bitatu. Icya mbere ni uburyo agira umurava w'umurimo w'Imana ndetse akarenga imbibize, kubera ko ubundi urebye umuntu w'umubikira wita ku miryango wakumva yararenze imbibi, ariko icyo nicyo ndakimushimira cyane. Seri Makire urebye ni umuntu navuga ubabazwa, uhora yicuza ibyaha byakozwe n'abandi. Umuntu agahinda ibyago by'abandi bikamushengura umutima, akaba ari umuntu ugenda ashaka gusana ibyo ba nyirabyo biyangirije. Nuko rero mu by'ukuri mbona umuhamagaro muri Famille Esperance ni ukuza agira ngo abantu biyangiriza ingo zabo agenda asanasana. Ntigira ishyaka, ari umuntu uharanira ko abandi bose bamenya Imana. Seri Makire ni umuntu udasanzwe, ni umuntu muri Famille Esperance baravuga ngo wambaye kireze ntamenya ko kera, ariko twagombye kumenya ko dufite impano idasanzwe kugira ngo tumuvomeho impano akura nabo rwose n'umwuka uturuka mu ijuru kugira ngo natwe tubashe gufasha izindi ngo. Seri Makire ni kuri twebwe kugeza n'uyu munsi kimwe cyo nuko agira akavuyo k'abakristo kuzuye. Seri Makire ni umukristo ariko wisanzuye, ushobora kubana na buri wese kandi muri situation zose, cyane cyane ko yatureze turi abana bari kuri kaminuza bafite parapara mu mutwe nicyo numva navuga, ariko ashobora kudushyira hamwe atuma ubuzima twari tubayemo buhinduka ubuzima buri ku murongo kandi ubukristo. Na cyane cyane ko icyo gihe kuri Kriste ntabwo hari communauté catholique ifatika, buri wese yaca ku ruhande rwe, umwe akajya mu misaha undi akajya hariya. Seri Makire yamburasa byose. Hari ijambo ry'Imana rikunze kuvuga ngo turi umunyu w'isi, ngo turi umunyu w'isi. Seri Makire icyo kintu aracyujuje. Ni umunyu w'isi yasi y'amadini yose, aho uwaganirije, uwabwirije, uwo bahuriye ku ijambo ry'Imana babyumva kimwe. Rimwe na rimwe umuntu akifuza kwiyumvira gusa Seri Makire, ukaba wamwumva umunsi wose 2-3 ataratuza. Seri Makire n'umuntu wa bose, sinzi icyo namuvugaho. Seri Makire sinzi. Impamvu rero akundwa n'abantu nuko hano akunda abantu, no kuvuga ibyo atanga biramugarukira. Ni umuntu uhora abantu bose arabasekera, mbese navuga yuko ni umunyamahoro, ni umuntu ukuru ubwe iyo muri kumwe. Sinzi niba abandi baho, ariko jewe iyo turi kumwe numva hari ibintu by'amahoro birimo minzenguruka. Ni umuntu ufite muri we ubwiza butangaje. Ntabwo rero nta muntu utakunda ubwiza butangaje. Wapi ntibishobora guhura. Kuko Seri Makire umuntu azamana n'imyaka 150 si gusa. Aracyari muto, aracyari jeune, ariko genzi habikora kuko nk'umuntu usoma ijambo ry'Imana cyane nzaharikura. Ijambo ry'Imana rirabyibushye. Ijambo ry'Imana ntabwo rishajisha. Ijambo ry'Imana ubana naryo
nk'uko muzi Yezu abaho igihe cyose, azabaho igihe cyose, ari alfa na omega. In between, hagati ya alfa na omega nta kintu na kimwe cyashajisha umuntu kibaho. Njye mbona Sainte Immaculée azaramba, azarama, mbona Sainte Immaculée ijambo rimurimo umwami akorera ntabwo ashobora kuzamushajisha, simbibona agiye yashaje habe na gatoya. Sainte Immaculée ni tout jeune. Ubu tumaze imyaka 20 tuziranye, na n'uyu munsi aracyatwubakira. Buriya ni nyirabukwe w'abagabo bose baciye muri miyeri n'abamama bose baciyemo, ko niwe tugisha inama. Hari n'igihe ugisha inama nkanjye n'umufasha wanjye, wamuhamagara namugisha inama, ejo nakamuhamagara, ugasanga twese niwe twisanzura. Kujya kintu rero birakaze, ntabwo ari ikintu ugira buri wese, uretse nyine umuntu nk'uwo ufite ubutwari budasanzwe. Yabyirutse ari umukirisitu, ni ukuvuga ngo ni mukuru wanjye, dusa n'abakurikirana, ababyeyi bacu baravukana. Sainte Immaculée rero kuva muzi nzi ubwenge, Sainte Immaculée yakundaga Imana cyane, agakunda gusenga, agakunda kutwigisha amasengesho, agatwigisha kuririmba, akantu kose k'Imana yamenye akaza akifuza ko twese twakamenya nk'abavandimwe be. Yakundaga rero kuvuga izina rya Yezu cyane, nk'uko n'ubu ngubu barivuga, igihe cyose yabaga avuga Jésus, yavuga Yezu. Sainte Immaculée rero ni ibiryo agaburira, bya biryo bya roho, bya biryo byubaka umwuka, ku buryo iyo biriye urabyibuha koko, wumva ubyibushye, apana kubyibuha mu buryo bwa size nk'uko mbona nanutse, ariko mu buryo umutima ukabyibuha, ukumva uranezero, ukumva urashishe, ukumva uruzuye, ukumva urikwije, ukumva nta kintu na kimwe ubuze, ukumva wa muntu wa kabiri wo mu mwuka. Iyo Sainte Immaculée akugaburiye wumva ko byuzuye intungamubiri yuzuye nyayo. Reka kuri uyu munsi we twizihiza isabukuru y'imyaka 50, mubwire ko tumukunda. Sainte Immaculée turagukunda cyane, udufatiye runini, ibyishimo byinshi dufite mu ngo zacu niwe tubikesha. Imana ikuduhera amahoro. Abantu bose b'ingeri zose, abana, ababyeyi b'ibana, abashakanye, mbese imfubyi, abantu bose baruhukira ku gatuza kawe. Turagukunda. Mama wacu Immaculée turamukunda cyane, ntabwo nshobora kumwifuriza kugura imodoka, ntabwo namwifuriza inzu kuko n'ubundi ayiguze yayitanga. Ubwo nasaba gusa Imana ko abo ngabo byifuriza izabihera. Icyo namwifuriza ni ijuru. Sainte Immaculée urabizi, uranzi, dukoranye kenshi, mwifurije kugira isabukuru nziza. Urarame mushiki wanjye, urabeho mushiki wanjye, urakomere mushiki wanjye, baho nk'uko usanzwe bitubwiriza, uzarame imyaka myinshi, impagarike n'ubugingo. Uwiteka akomeza kuturindira mukobwa mwiza. Kuri anniversaire yawe Sainte Immaculée, ndakwifuriza kuramba. Ari mu bantu bakeya muri kino gihugu babwiriza ubutumwa, ukumva ni ubutumwa buhura n'ubuzima bw'abantu, kumva ni ubutumwa busobanutse, kumva ni ubutumwa rwose bugera ku mutima, akavuga Yesu neza, akavuga umwuka wera neza, akavuga Imana neza, kandi akabiganisha ku buzima bw'abantu. Icyo ni ikintu kirimo imbaraga zikomeye cyane, kandi nawe njya mbimubwira, nkabwira ntukomereze muri iyo nzira kandi uzayisaziremo, kandi ndumva ari wo mugambi afite. Ukomeze, ukomere, ubeho ushikamye, ukomeze urerera u Rwanda, iki gihugu cyacu, ukomeze ubumunyu w'isi, uhereye ku bavandimwe bawe ari bo Banyarwanda. Imana ikumpera umugisha mushiki wanjye. Ngewe ndumva akaririmbo namwibutsa, hari akaririmbo yakunda kuririmba ngo ngewe sinzareka ijambo ry'Imana yanjye. Ndabyibuka, ngewe sinzareka ijambo ry'Imana yanjye, ngewe sinzareka ijambo ry'Imana yanjye. Immaculée, iryo jambo ry'Imana rikomeze rikugumemo kandi rigukomeze. Turagukunda. Isabukuru nziza y'imyaka 50, turagutegereje kuri 75, turagutegereje no ku 100, kandi uzaba ukiri muri iyo nzira, ntuzacogore. Imana iguhe umugisha. Nyagasani soko y'imbaraga, nagusange, nadusange twese, aduha imbaraga zo kumukunda no kutamubabaza, kugira ngo ingoma ye yogere hose, ihereye mu mutima wawe n'uwanjye.
nkwifurije ibyiza byose, nkwifurije umugisha w'Imana